Koperative ya Kurimaru yatangiye nyumbi 2013 igizwe n'abahinzi 667. Yatangiye intego yayo inkuru no guhinga umuceri mu gishanga cya Rurambi, hanyuma umuceri ikawukusanya ikawugeza ku ruganda rutugurira umuceri. Duhugura abahinzi tubaha inyongera musaruro, harimo amafumbire, imbuto n'ibindi bituma umusaruro wiyongera n'imiti ikoreshwa mu buhinzi. Noneho ariko proje irangije, birumvikana hari n'abantu bakoraga amafaranga mu gihe igishanga cyatunganywaga, babona amafaranga yo kubaka amazu, kugura amamoto, kurihira abana amashuri, ubwisungane mu kwivuza n'ibindi. Umushinga wa Padabu ukora kino gishanga hari byinshi byagize ahangaha kubera uwo mushinga.